ntago namwemera nk'umuhanga muri rap kuko ntabwo akora rap. Sure. Yeah. Ahubwo anyemera nk'umuhanga muri rap. Naje gucece bakamfata nk'umusazi bakanyigisha kongwa amazi ngo n'iryo terambere. Rukundo ubundi wandi muri abo banze bashuta. Ubiruka nk'abaryi bwa wandi bagiye komeca. Umukaza gisagara sivuga k'imisagara bityo no kugatagara sinahadirindaga. Utazubwenje ashime ubwenge iryo n'iryo terambere. DJ n'abanyamakuru bo kuri TV huru dukunda dufitanye sindakabaye meze nyagusa muri abo bajama nabozemo n'abajama. Iyo ntago rero rap. Welcome my people, welcome to the show. Show me you love tanten turje show mubwire jeskiza nkubita imifungo ankure kuri street njemba kubita imirongo rap yangi songoye nkisunzu rya kasuku uzanega imikuku nzayisimbuka buhuko ndakirira imicafu ndacyahatwa iminyafu muri gitango abamushaka nyiti ncakarafu munzuhurize icyana kitwa asina hera munzuhurize igitoto kitwa kati bashabe mundamukirize shangazi wacu nawe bamubwirire bianka ko nange yitinyishaka what is that inyarwanda tv Chane chane, stardom, stardom. Kero twarize kazi bakunze ba Nyarwanda TV na Nyarwanda.com. Umunsi rero dufite abaraperi hano imbere ya kamera. Bagiye kutwereka ubuhanga bwabo, tuganire, duciringe kugira ngo batubwire urugendo rwabo rwa muzika, aho bifuza kugera. Ndetse n'ibindi bitandukanye ni bishya badufitiye gato ngaho duhere ku mupampira skingi bimeze bite yeah nicaranye n'abakambwe ku rwego rwa kinyarwanda twivuga bya kinyarwanda pani bisigo bimwe bya gisambo 13 wumva ushyire ku mutima ibyo bakubwira 13 wumva ntutesha umutwe n'ibyo bakubwira yeah it's your boy Raskin kinyafrika trap kinyafrika wati Africa trap. Yeah. A.K.A. Kabutindi, A.K.A. Igisekera Banzi. Kabutindi. Yeah. Rumasha. Meze neza. Meze bon. Muhungu w'Inyamirambo. Kabisa. Kuko no mu mavasi no mu kanya byose. So hagati ngaho Rasking na Rumasha. Rasking. Yeah. Meze neza. Meze fresh now. Royal from the phone. Yeah, do this. Rasking ni muntu ki? Rasking ni umu artist ku mazina asanzwe ndacyasenga Joel. Amazina y'ubuhanzi ni Ras King cyangwa se RAS King. Yano muhanzi ukora injyana ya Kinyafrika trap. Noye Kicukiro ukora muri Coffee Sound kwa Knabit. Ndumva ari ibyo navuga. Okay, naho Kabutindi. Rumasha. Rumasha nawe ni umusore umwartist w'umunyarwanda akora injyana ya rap karuvat. Ni hip hop still. Hanyuma rero nkaba mbawu nta kidasanzwe ndi umuraperi usanzwe nyine muri iki kibuga n'ubundi sibyo nk'abandi bose mubona abandi bose tubona bimazemo igihe kingana iki muri rap igihe kinini cyane ariko officially kumwe umuhanzi abavuze ati nje mu kibuga bya nyabyo ni nk'imyaka ibiri uvuze injyana ngo ya kinya Kinyafrika Kinyafrika trap ubwo yonjyana ni ndakeka ariho yizanye mu Rwanda yeah kinyarwanda african trap so agatso ngaho yonjyana niyikoreramo niyukora umaze kugira indirimbo zingahe tugwe mbere yuko tuza kuri kinyafrika trap yonjyana niyo nkora amaze kugira mfite album anyway mfite album yitwa kinyafrika kinyafrika trap iri indirimbo 10 in general amaze kugira indirimbo 25 nashyize imizo narasohoza narasohorwa nawe zirimo ntabwo zirimo imizo narasohorwa zishobora kugira nko 30 cyangwa 33 ya ariko izasohotse 25 ako rasi ntabwo twamenyanye biga kaminuza wayirangije cyangwa wabyo ntabwo nayirangize covid yivanzemo ya covid yivanzemo wenda nyine niga mu wa kabiri biga mu wa kabiri ya niga mu wa kabiri stable niho nyiri niho kiri zasohora n'amadirede narayigana ngo nubone baranze nk'umurapa kigo baranze ababizi okay hagati nka muri kinyafrika trump ni injyana nshya ije guhangana na trump nyirizina aje guhangana ntabwo ije guhangana imeze ngo ije kubaka kubaka trump kubaka trump kubaka ko na kinyafrika trump ni trump nyine ni bo baravuze ati kinyafrika
Rasking nawe baraje bavuga ati kinyafrika trap. Abandi nawe baje bavuga ngo kinyarwanda trap. Kinyatrap. Yeah, nagije guhanga nagije kubaka trap. Ya trap tukiri kuvuga tu. Ariko none wagahita hajyaho mwihariko. Babandi babuze kinyafrika nago mbaza ariko ubwo n'ibyabo. Rasking nawe itavuga kinyafrika. Rasking ni kinyafrika. Nabaje kubaka trap. Akumaze mu muziki nyaka ingere asti. Yeah. Jewe mbyita kumaze mu ubwo nitana kuko natangiye Dominic Hens ni mbona koze ndi mwanjye ya mbere mu studio urumva yuko mbyita yuko ayitana ka utindira umasha ndirimbo zingahe bo agakanya nkubwije ukuri ntago nzi umubare w'indirimbo mfite pe nkubwije ukuri ntago nzi ariko indirimbo wasenga nko kuri channel yanjye ni nk'esheshatu ariko indirimbo zose na recordinze ntago nzi umubare pe muzika yo ikorera hehe aho ahantu henshi hatandukanye ubu ngubu nk'ubu tuvugana ndi umuhanzi wa Kasuku Music Kasuku Media sivyo urumva yaba gufasha kuri promo yaba promotion na kugeza ubu no kuri recording indirimbo muri studio ibintu byose nka 70%. So twamenyanye n'ubu nitsanzwe mbikora ako nkuko nabikubwiye nyine gutangira kariyeri nk'umuhanzi nyine focusing uvuga uti ibi bintu no mwuga bo indirimbo nakoze mbere yuko nge ntarabyita umwuga ntago nzibara mu ndirimbo wenda mfite kuko abantu babashije kumenya ntabwo ibyo zo bazize ya ni muri urwo rwego Rasking wemera nk'umuhanga muri rap cyangwa se wakwemera nk'umuhanga Rasking is bo ntago namwemera nk'umuhanga muri rap kuko ntabwo akora rap ya ahubwo anyemera nk'umuhanga muri rap naje gucece bakamfata nk'umusazi bakanyigisha kongwa amazi ngo niryo terambere rukundo ubundi wandi muri abo banze bashuti ubiruka nk'abaryi bwa wandi bagiye komeca umukaza gisagara sivuga k'imisagara bityo no kugatagara sinaharirindaga utazubwenge ashime ubwenge iryo niryo terambere DJ n'abanyamakuru bo kuri TV huru dukunda dufitanye sinakabaye ameze imyaka muri abo bajama nabuzemo n'abajama iyo ntago Welcome my people, welcome to the show. Show me you love it and then to the show. Mubwire Jeski zankubita imifungo, ankure kuri street njemba kubita imirongo. Rap yanjye isongoye nk'isunzu rya Kasuku, uzantega imikuku nzayisimbuka buhuko. Ndakirira imicafu, ndacyahatwa iminyafu, muri yitango abamushaka nyiti nshakarafu. Munsuhurize icyana cyitwa Asinahera, munsuhurize igitoto cyitwa Kate Bashabe, mundamukirize shangazi wacu nawe bamubwirire Bianca ko nanjye yitinyisha. Shaka. Yeah. What is that, bro? ntago bihamya ngutabihamya de kanje kwembe mbikwedeke ubitandatenze ndumu hasla nkeje ndakuruka ndaguruka hose ndatambuta aho nyuze ntibambaza uko mbikoze batabisi badabifona mu maso no ku musatsi nibyo rasta kora wapi Kigali rasta mwa makinya Afrika rasta ntuzambe si byo ngibyo nimbi yo ngijya de biti ya rap ndayise yeah okay bro oh yeah bro reka ngubwize ukuri si byose reka ngubwize ukuri si byose bo ikintu nakubwira kimwe si byose bo rap na trap ni ibintu bifitanye isano si byo ya akaboro mukomeye urakumvisha ntabwo ari ni afro ukuntu si byose ndamworoheje nk'umuntu umuzi kugira ngo aha ni kuri media bro aha ni kuri media ufite swaga nyine nk'umuraperi sibyo ariko ntabwo ufite swaga za rap bro ufite swaga za trap sibyo kuko ni nayo ukora ni nayo ukora sibyo reka badukubite topic bu bwabo unyemera nk'umuraperi nabaje nk'umuraperi nako mwemera nk'umuraperi uhita mbanza nkubita freestyle ya rap yego uravuga ati ntago nyuzwe ariko nkubite beat ngo ya rap yes ndayikubise ntago nyishizemo neza uburyo amanota ndaguha amanota ku 10 ntago amakubitira beat ngajemo
cyawe ntabwo ibintu byo bya pido wabyandika ariko cyakoza ndumwa bro yes aha arabisobanuye ariko amanota nguhaye si byose ubwire impamvu ndimo ntibikomeyeho mane nge mu ni muhanze mu Rwanda rap na trap nkabikora neza niyo mpamvu mbikomeyeho utagira ngo ni n'indi mpamvu ndo mu trapper ndabizi nkore njyana ya Kinyafrika trap ariko ninge muhanze mu Rwanda ukora rap trap at the same so uri special muke muri trap yeah kuko nemera nk'umu trapper ntago nkwemera nk'umu rapper ahubwo ntubye ngibyo bambajije isubije muri ubwo buryo sawa sawa rero ngari kawuti ni nama cyane ndakubagana cyane arabizi nuko abayirengagize ari giye muntu ukira nkabona arirukanza ariko nta rwango bro na baraperi kandi mara nashyigikirana cyane ya nta rwango muri hano kubera ko muntu akundana cyane kuki mutarakorana n'indirimbo ya turazifite ngone mundirimbo mufite sasa sivyo abandirimbo mufite ayo mwakunze bya hatari dufitanye slay queen dufitanye mpaka sibyo eh ariko ntabwo ni ndi show yuko imirongo yaza atora ariko kanka kampaka sibyo se ariko kanka slay queen okay sa ndi bwo twa ndi cyari konde twiwe eh ariko ni duke mundirimbo yo slay queen ukubite mu verse za twumva gakegake slay queen ni bigasabo afite ubwenge ngewe mbona budasanzwe yasoje kwiga nka Kabutindi we yagize imirongo rufite. Atoro nje nibukaga muyitwa mpaka ariko aho muri Sirekwe ndumva. Muri Sirekwe narakubitaga ngo. Yeah, hello Mashadi Bukena, I be your president. You be my first ready wo when had a confident. Ah bro. Atoro ni za kera si byose. Ako ngo muri mpaka. Nko muri panka. Wajiye amaheda mutima weda ubu buzima udahari mbayeho mbebera murinzi w'ubugingo bwanjye kuki wamemukira I die every day I dream your photo be humunsi kumunsi mbandira madira ntakarara ese uzangarukira cyangwa wajiye amaheda nikombwira China haba basizi nkanje bagukunda banakurata cyane nk'ibi byanjye nkumbuye amaso yawe nkumbuye dufosete nkumbuye ya demarishe n'inseko ya korogate inshuti zanjye zirambaza ngo preta wamushyize ese koko wajiye yehe yonge ni ndirimo twakoranye na Raskin cyane ashize nk'imyaka 3 gutyo imyaka 3 ya mwariganye oya twahuye muri studio nawe muri studio ya hano mu mujyo kigari cyangwa se muri kuma kemsili kimisagara bro jabres to tailor flow ya supreme music yes Raskin kuva watangira umuziki wenda n'urugendo rurerure ntibira turi kugira ngo umuziki uzatera imbere tubaka hari indirimbo wakoze urabanza turapira indirimbo ikuza mu hafi ya ukunda umugabo nyamugabo n'uguterwa ntare kure mu bibazo ntakatire ahubwo agashimirwa bikemuye umugabo nyamugabo n'uguterwa ntakatire ibibazo ntakatire ahubwo agashimirwa bikemuye umugabo nyamugabo umugabo nyamugabo umugabo nyamugabo ahubwo agashimirwa bikemuye umugabo nyamugabo ntagaringanzwe yo mu buriri utakorera bibiri ahubwo uzikwiruka mu tubari umugabo nyamugabo wubaka urubuga kanarwuhira mama ntabura yo kurya kibwa nawe ntaburema yinjaga ureka bade nkone abana bo bavuze capati na bibiri bakodeye bakabigurira mizo mbegeti uwo se umugabo ni nk'akabwa ndamututse ribize bimbaze uwo se umugabo ni nk'akabwa ndamututse ribize bimbaze kundeba nabi mvuze ukuri ngemere nkawe kikukuri kundeba nabi mvuze ukuri ngemere nkawe kikukuri umugabo kabisa kabisa yes kabutindi yeah ndirimbo muzukunda nziza cyane yeah tana no your radio mufana wanje zamura volume gato wumve ati yanje singora photography nyita calligraphy number 1 mc kumuhigo we coffee mu busizi ndiru kukude nyita Robert Mugabe ndirabura sana na hip hop yanje sinzobe hoje oscuro jenga ho marisha kuru hip hop yanje ri develop nka singapore ninje mu rapero kwibutsa notorious ninje mc kwibutsa chitiriasi biti zanje ni nka zana ngazaruje ndiri stile zanje ni nka zimwe zaba makaveri
narapabaga papa sindi ngara gundi papa gahinda kanje kuri pepa ndi underground sindi super MC namba uno udashukwa na mabuno udakundi byo kuma pano utari DJ Maruno n'icyutumva ko n'icyutumva ko ngunda mwene ibiganiro bituma tuvibinga tu cyakora oya bro imirongo mirongo tu recording si byose trap trap rap wundi ni hip hop n'izi mabo tunaserera mane birahura mane bo ariko harimo difference nanone bro Aro kuba bijyanye n'iraryoshye ariko bijyanye n'iraryoshye wenda Oya bro reka nkubwire ikintu cyemwe si byose umuraperi si byo bro umuraperi nje nkunda kudefanda abaraperi cyane kurusha abatraperi si byose kuko abatipe bakora trap bose mbere yuko trap isa nki he maximiza ina barabaraperi si byose barabaraperi nibyo si byo so urumva ni rap yabo yabaye nkikura Si byose ibajyana mu yindi njyana barabishobora. So umuraperi mwiza nta hantu hamwe atakoma. Niyo mpamvu mvuga ko ubundi rap bro. Sure. Ya umuraperi mwiza hari oya ari beat atakoramo se. Zuke bagwamo si byo? Reggae bagwamo. Bruce barapamo. Muri afrobeat si byo? Afrozuke kizomba. Ya trap. Ukomeze? Senda bya. Nga unda kuri kuno ngondo muziki wa muri trap. Eh, muri se nanje kwanda. Urama beat is? Urama beat. Ya trap urumva umenya beat. Ari ndabivibing ariko. Okay, gerageza two. Boom. Yeah. Okay. Yeah. Okay. Yeah. Yeah, wapje meda wapi pinga, bucha ni charginga, ni hiringu kabi pinga, gusanda chaku gwinga, lecha da da, lecha kurwinga, lecha da, lecha kurwinga, habanjemo MC Mahoney Bone, rusache yinjira buzinone, nibite kombuna baraperi bichi gari kurapa bavugu kode bichi bateri sone, kuchimuta gabanyo buheza ngone, kuchimuta fatayo makari boni, Kuji baba jana rapu kandi hiti viti baku bita mwona mwe mwazi koma. Yeah, okay. Hapi chwaza wali mwukuri mba rap. Eh, nani siku wa mai biti ya rapu? Kwa rungu kuwa mwuma mwuri. Okay, urasha kukungu bita gu. Vige ngo. Chwaza urecha kura rap. Vige sengo. Mudu pinga, mudu kera kani, mudu kuri. Uwa nasu kwa tu kera. Yime. Biti za trap na gozi jenduko. Mwenye wichi zibinu nja nechereza. Umese nga bjabi, nja nufu bitu ya vuga nga kura trap. Ana rapa, kari nga kura trap. Oh ya. Numbuna peri, ahubgo. Urapa mwuri trap. Ariko se ubona bakoze trap. Nabwo gukora trap. Trap niches. Trap ninjana. Imeze gukora. Urabanza binyemereze kandi njana. Ah, to. Usobanure neza ubona. Trap ubundi niche. Njana. Ikintu cyambere kibundi kiranga njana niche. Beat njana. Iki ni ikintu cyambere gikonta. Ikindi kintu gikurikiraho no buryo u flowingamo. How we flow in the beat. Sibyo. Ntabwo uzambwira ngo kurira muri ra gatoni. Uhitumbwira ngo ni ndirimbo ya hip hop. Iyo ni hip hop us? Ni rap. Za hip hop za. Erega hip hop ntabwo ari njana. Noneho Ni ntagari njana. Ya, rap ni njana, hip hop ni culture. Nuya ndabyemeje byuvuga ni byose byuvuga ni culture. Ntago uzavunga umuntu ngo hip hop ngo ni njana. Ni umuco, umuco w'u Rwanda, umuco w'u Rwanda ugezwe no kubyina gusa. Aho ya. Ugezwe no kwambara imishanana nabyo ni mu muco. Kwambara imishanana nimba ari imyite. Ntabwo wambaye ni mu muco byo. Uyu ni umuco, urabona ko nambaye uru niki? Eh? Si umuco se? Atori ibyo ni byo, sibyo. Ni uyu ni umuco gusa. Nyine umva se nkubwire. Ya, ibyo nakubwiraga hip hop ni culture. Yego. Rap ntago ari yo culture gusa. Hip hop ni culture ariko kurapa hari abantu rero nabwo impaka z'abaraperi zirangira bro oya ndashaka nsobanurira hip hop ni culture sibyo se reka nkubwire nje uravuze ngo trap ngo ni njana nginjana ngo amahambwa ibiyiranga ngo ni beat bro ntago ibyo bintu uvuze beat injana ntago ari beat ntanubwo ari ibyo uvugamo ariko nabyo biri mu bikara injana ni muri ukora bifanga n'ese wabona ahantu bagiye kunomina umuntu bakanomina umuntu muri afrobeat bagamushyira muri hip hop ngo ntarapyemo ntamutraperi waririmbye muri afrobeat ntamutraperi se wakora muri afrobeat nyine arabikora ariko ikibazo ibyo bya bindi biba nyine duhora nabyo mu Rwanda ibyo bya bindi duhora nabyo mu Rwanda oya ntago ari mu Rwanda gusa ntago ari mu Rwanda gusa Walai. Tikamereze. Ka uki. Rapo rapse ushiramo bakobwa bose. Ewa ni bizungereze kazi. Bizungereze kazi. Turaho ni garame. Ukunda byandise? Ewa wa. Egorobye roko. Washizemo bashabe ushiramo Asinahera. Asinahera kuki wamushizemo? Asinahera rero.
bro cyakoze reka ngubwize ukuri sibyo nubwa mbere mvugishije ukuri imbere ya kamera ubundi Riderman sibyo n'umuntu bita Asinah Hero niyo kapo ya mbere muri iki gihugu nigize nakunda ndavuga ni aba bantu ni bantengwa nzahungabana sibyo so abo bantu bombe ndabakunda pe nanu so Asinah Hero yaje kwinjira mu muziki bimpikindi kintu kimeze nka inspiration sibyo mbona ni wa muntu twari tuzi kubera ride ako nyuma yuko birangiye ajya mu muziki kugira ngo dukomeze tuba tumuzi mufata nk'umukobwa ikitegererezo ushobora yego nicyo gituma rero Asinah Hero na nubu ucyumva na mu mentioninga mu mirongo yanjye pe sibyo yeah that's what's up no bashabe keti bashabe rero we asubwo wambaza impamvu navuze abashabe mu ngo magwanda keti bashabe n'ubuga mashadibu Shadibu rero bo Shadibu akakanya wose kuki utambaje Marina cyangwa ngo mbaze strawberry nyine no kuvuga ngo nshobora ku mentioninga Shadibu hamwe ahandi nka mentioninga Moketi wena nk'impamvu siyo mpamvu yuvuze umuntu uzwi si byose ndagukunda nta kibazo si byose kuko atoro ntago nari gutuma duhurira hangaha si byose rata yuvuze umustari mu gihangano cyawe runaka umuntu abasha guhita yumva cyane ku buryo navuga mukamana wiriya batazi ibigwi bya Asinah Hero nibyo bya Keti bashabe navuzemo na Nana Weba babizwe bita byoroha cyane ko umuntu yumva icyo washatse kuvuga yes twagiye mu niwe muraperi ukunda mu Rwanda mu Rwanda byarahindutse cyane ariko ni Riderman. Riderman ni wemera. Yeah. Mububu nta wemera abubu ngo tuvuga. Abaraperi bubu. Ubu rero reka nkubwize ukuri wa mugabo we. Ndikumva papa cyangwa sibyo? Ndikumva uwitwa Sky twarya ni mu trapper ni mu raperi ukuri. Sibyo? Aho hari na Karufani ndikuvuga ubwo mu bafiga bahari bagerageza tuzi sibyo se? Ubundi ndumva ari nabo ngaho. Nabo ni abaraperi. Ya. Yeah. Now say Raskin. Ni urakinya Africa trap. Uho bruva ko wikunda kuko niyo njyana ukora. Urumva sinzi kuyango. Ubwo bivuze neza bazakunda biragoye. Ariko ndabakunda tu. Ehe ni nkande uvuga ati kamwe. Yego ndabwo abantu dufite. Arankoma nkago hasi. Nkago hasi. Rwanda. Nawe. Nawe. Ahubwo abo nkunda bakora ibintu byiza. Byiza. Nibyo mbwiye se? Eh. Nizere kutambeshye. Yewe naza kubeshya abanyarwanda na muntu nkoma nkungu ngwe hasi. Ariko hari umuntu ukora ibintu nka bya appreciating. Mhm. Bitrain umukozi. Namukunda. Mhm. Ndamukunda kuko no. Kandi wavuze ko adakora trap twagiye nayo. Ariko ariko ni umukozi. Iyo mvuze umukozi ukibe sobanuye akunda akaza akora. Mhm. Arakora muri trap for Monday to Sunday muri trap. Arakora. Se kuki gushaka kuneranya n'abanyarwanda. Mhm. Ego rubyiru. Ufatire njya gusa. Jewe bitwinda mukunda no mukozi akunda umuntu cyakora. Ubushari atizwe mu ndatu. Ndamukunda. None hibyiyongereyeho. Dukora injyana twese dufite gahunda yo guteza imbere trap. Trap y'Rwanda. Y'Rwanda tabakunda. Yes, Raz King. Indirimbo nshya ufite ni ihe? Ah, indirimbo nshya ashyirwa gusohoka ni inkera. Inkera. Waturapiyeho? Aha. Eh, inkera twagiye mu nkera. Majira mbete nufatwa ni hudi bugarukide eh ni wabakira bagufatanye zo do wikoreye eh sakira tekira eh mazo gafate hirya hino eh wose mu gake ijugujugu ni nkera guta aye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 y
nubwo sha we mu gacunye nyuzemo hapanitse n'inkera za gose bugwati nyine ni nk'ibyo bafata inkera se bari mu ndaburira abo baje nyine n'iki eh bakoresha ibyo byo byabwenge tu bashatse babirika kuko inkera ziba zapanuye everywhere nago bashaka ko dukora uyu muziki kandi twebwe dufite urukundo rw'umuziki iyo wana bakatire tu majira mbere niba kubona majira mbere niho nyine tu niyo final tu kabuti ndirimba shashi ufite ni itwa okay twagiye muri okay Baby ganye merera tu baba patana hagi mi romantika di nkutware muri kona wansajijo mubiru hagaze nka coconut tree 1 2 3
drinking coconut nyongorera nkumve mwamikazi wa high heels ukifata fata you need my surprise mukobwa uburyo body yawe byigana n'impuzo cy'ibyampubagije tabara ntaricwa n'ubwozo oh yeah my fashion ikida nuribwa no mubiri twe turi manukida ntabwo ndi padiri nawe nturi umubikida ducunye that's so sad bro bishego byanyu we bishego ni bishego bazabafunga bazabafunga umushemi bushego se So akatanga hore buriya rero Raskin. Umushaka ibihangano bya Raskin, umushaka Raskin yamubona gute? Ubundi wewe ugerageza wandike ahantu hose basakingira Facebook, Instagram, Google, YouTube wandike muri Raskin Rwanda. Raskin Rwanda. Yeah. Ano seta kubona kabisa. Kabutindi bandika kabutindi cyabakandika. Ostrich Rumasha ari hose. Nde? Ostrich Rumasha. Rumasha. Hey, ostrich. Yanyoni. Yanyoni. Hey. Yanyoni. Urumva kono bigoye. Yanyoni. Ari iyo ngiyo ni bazabasha kubyanira. Okay, ariko unashyizemo Rumasha bita byizana. Bita byizana. Yego. Twe Rumasha nyene mu Rwanda se buriya. Uwo ngo bindi ni bya Rumasha nakande ise. Eh, yes, Rumasha. Hagatonga rero musoza nk'abarapeye. Twicaye. Buri muntu umunatumuno isago namasago na 15. Pa. Usoza uva kuri kamera so ni umwami kazi agenda gitsimba ba paparazzi ni nk'umworozi amatayi wahora muri fridge ibyinira drain ntumubaze ibyo kubyina ibisupu supu ni umunyarirenga kandi natanga iminyenga yeah nyuma yo kubona ko hip hop diplomate mwayirambi wenzanya hip hop karuvate swagazo ni zazindu butumwa ni kwa kundi cyahindutse hip hop ndikiri mwandu kundi nakuregeza rumasha ntarinjiza hari bikindi ndiza haracyari bindiza ya kuba ntari bombi kigali suko ntaturika ahubwo nuko ostrich ntagira gisunika se de baravuna gitika tuvuna ostrich mubona yarushye wakavuna hari gihe kimwe muzumva indirimbo mu Rwanda yakorewe mu Rwanda yanditswe n'umunyarwanda amaradiyo yanyu na televiziyo yanyu yafate bugwati bwe nka background yanyu ntabwo abaraperi twese turangwa n'imico mibi ntabwo abaraperi twese tumwe ibyo bitabi yeah.